Ntabwo yari yazi, ahubwo tuvuge ibintu dusubira ibindi. Uriya mukobwa ntabwo ari umusirimu, nushaka uzamureke. Gusa uriya mukobwa uzamutuza inaha. None se ubona Bazajya se kuba mu byereye? cyaro. None se n'ubundi wamuretse ashoboye? Njye kandi ndababwira ngo arashoboye, mugakomeza mukamakanira, kandi ninza n'umuntu wakutse amenyo Haya, mirongo umva nkubwire, asigaranye ibihanga. Uzambwire ngushakire ibebi ryiza. Uzazamutware. Haya pe, ntuzahadusebye pe. Akoze ko nabonye afite agatsi gahengamye, usibye ko nabibona. Ngaho nyumvira. Nzakunywa byeri we, genda byeri. Ubwo amafaranga nanywereye baranyica, ariko ndaje nsinde nsinde cyane. Ubwo ndasinze nawe sha, nzakunywa byeri, nzakunywa byeri we, byeri. Ku Mana yanjye, yewe ntibyoroshye pe. Ntabwo byoroshye. Kugira rero ugatuma umugabo wawe ukazaza kumureba, ukamuvuza wenda muri kumwe. Sigaho wasizeho mama. Ceceka, njye namubwiye ko mfite umwana. Ariko we kubanye imyaka 2 yose utaramubwira yuko ufite umwana? Mbabarira, ntabyo ndamubwira. Ariko si ubu naramuka abimenye bizagenda bite? Urumva nawe, ntabwo bizaba byoroshye, si ubwoba. Mwana wanjye, urabanza ufite ibintu nabimenye. Ko numva bitoroshye. Uzabanza wifate, mwana wanjye, ntacyo nagukorera, ibintu byose nabigukoreye, naramugusigaraniye, none mwana biragoye pe. Ubu ndazibandwa nzerekeza he? Sha, ntabwo byoroshye pe. None wafata umwanzuro wo kubimubwira? Sha, ntabyo nzamubwira. Rwose nubwo numva mungize ikiganiro mukaba muri guseka, njyewe naba nigende hakiri kare. Aya masaha ndabizi, ubu papa agiye kuza. Ha? Ese kandi? Ntabwo ejo bundi yankubise katapuri njyanga umusaza yigiye muri Amerika. Ibyo bintu Ariko mube mubyihorere. Ariko se reka nkubaze, ubu ngubu twari tumaze igihe cyo gukura, twari tugeze igihe cyo gufata mama mu mugongo, none papa agiye kujya aza umusiga. Ahubwo reka duhamagare na Danazetu adufashe, ku buryo noneho naza turi buze. Umva, wigende, wigende, uyu munsi ni twebwe nawe. Dani! Ahaha. Dani! Ngo Va hano tukubwire. Mwana azajya yabona isaje birukanke. Wahetse akagukubita akakugira ingoma wenyine. Nuko se uzunguka. Umva. Njyewe Dani nimureke yaramubwire. nigendere, murwane mwenyine. Uyu munsi dore amasaha papa atahira agiye kugera, kandi buri munsi urabizi ko aza akubita papa, akubita mama. Reka uyu munsi natwe tumuhe ikosora, duhagarare aha ngaha. Uramuzi? Tumuhagararire ku buryo umunsi atari buze gukora kuri mama wacu. Dukubite papa? Nidushake nawe tumukubite, kuko mama yaratuzengereje, papa yaratuzengereje. Ubwo turi kurenganira mama. Cyane rwose. Nese ubona mama hari Ese ikosa ubona aba natwe afite? arabaye ikimuga. Ariko nanone da icyo abaguru None nanjye urajyanga ngira ikimuga? Nta Nari mbaye kinya. umusore ngiye kuzahava amahoro, ahubwo mundeke Ahubwo nige. muzane inkoni, ahubwo reka ngewe mbabanzirize nzane inkoni imbere. Wihute. Uzi ko ejo bundi yamukubise nkagira ngo yaramuteye ishoti, ngira ngo ni za baro. Sondi buriya bakuhora iki koko? Nanjye nisubiyeho. None ngo mugiye Umva, kwirukanka. bansake. Abana nabyaye aha nawe. Umva, uyu munsi ntabwo amukora. Iyanjye Nanjye nayizanye. ndabyumvishe. Dore ngiyi. None Mama, Umva. uyu munsi ntabwo ari bugukorewe. Umva uyu munsi. Umva, nanjye kanjyeyo. Kandi nyishyize hano gutya mwiteguye. Umva, nawe nabiretse ibyo kugenda hakurya njyayo. Mama rwose, umva, baranyonyeje ndakura. Ni gute wumva umusaza ahubwo afite ibibazo? Nanjye nabivuyemo ibyo. Birabaye. Ariko mama rwose, buriya aho guterura bakagutera ukajyana ingoma, bagaterura bagakubita ukajyana ngo Ndumva ngenda njya nkubita mu mutwe. Ahubwo Ariko si hano noneho tujya tuvuga ibintu yatinze. dusubira ibindi. Dore ubu ngubu ntabwo yari yazi. Ahubwo tuvuge ibintu dusubire ibindi. Uriya mukobwa ntabwo ari umusirimu, nushaka uzamureke. Ese koko wowe. Gusa uriya mukobwa uzamutuza inaha. None se ubona se Bazajya kuba mu byereye? cyaro. None se n'ubundi wamuretse ashoboye? Njye kandi ndababwira ngo arashoboye, mugakomeza mukampakanira, kandi ninza n'umuntu wakutse amenyo Haya, mirongo umva nkubwire, asigaranye ibihanga. Uzambwire ngushakire ibebi ryiza. Gusa nzamuha Haya pe, ntuzahadusebye pe. Akoze ko nabonye afite agatsi gahengamye, usibye ko nabibona. Ngaho nyumvira. Ahubwo ni wowe, ni wowe. Neza, umva, ugomba kuzangurira akantu we. Mama, rero ngiye gushaka uko mbeshya umugabo ampa amafaranga mwohereze, ariko iby'umwana byo wapi rwose. Ngerageze oh. Sawa. Nzakunywa byeri we, kugenda byeri uraryoha, ariko ubu amafaranga nanywereye baranyica, ariko ndaje nsinde cyane. Ubwo ndasinze nawe nzakunywa byeri, nzakunywa byeri we, byeri nzakunywa byeri we. Nshatse inshuti zirananiye, nizo najyaga niringira, bukeye kabiri tutaranduranya. Shakira mwiza mwiza, ku buryo kwa Karoli bazajya bavuga ati: "Dore umugore kwa Karoli bafite umukazana." Akubundi kare kose ngenda njya kuzana Ese umuntu mutwaye utari warambajije? Umuntu ufite agatsi wagira ngo ni ingashya. None ndumva yaje. Nta Nta kintu umunsi yagutwara, mama. Umva wowe, utuze, turisha umutima hano. Dore ndebe. Turisha umutima. Yegera he nora fasha ntabwo urara ngo ntabwo urara bareka ubu nizere ko bwa bwana bwawe bwose bwagurutse uracyari aho. Yewe umva, ndakwisha ahubwo yewe urumva ako ndica umuntu ariko oroshye yewe nanusha. Ariko buretse umva Marigarita, Marigarita ngeze Marigarita wampereye, ndaje mukubite mukubitane n'abana bawe mujyane oroshye kubita Mariga muraho ariko Marigarita ndagukunda ni ukuri nari nkuzaniye. Sha mukobwa we, reka mbona mumeze nk'abimiriye inka sha Marigari ni ukuri ariko uraba ubundi sha ugira ngo sinshaje nari nkuzaniye rero baba we kusha Unzaniyemo agace. Nanjye ntiwansengereye ntunsengereye pe. Uzamura akanjye kuze n'abagiye kungurira. Ihorere wangegera ubundi se kuyigara impamvu yibungeza aha. Neze ko wari uyimeye kandi ari impamba yawe. Wiriwe ute? Ah, niriwe neza. Se ko uburwayi bwakaze. Uburwayi? Makuru nayo uburwayi. Uburwayi iki? Ah. Noneho ngo na Keve yanarwaye. Ngo? Keve yarwaye. Iki? Keve se wayo? Hakozwe uko wimisha iki koko? Nkuhisha ibikize? Oya nkuhisha ibiki? Umugabo nawe ra. Akoze cyane. Oya. Utajya ibyugeza. Ndaje njye. Oya wimisha iki biriya bintu koko tuvugisha ukuri. Nkuhisha ibiki ariko? Imyaka ibiri yose igashira. Ibiri ibiki? Umwaka wa mbere, umwaka wa kabiri. Ese ubwo da nanjye ngo ntabwo mbyarira. Ubwo mwebwe sha muba mufite ukuntu muba mwarigenjeje. Twarigenjeje se dute? Yewe rya rero yanguhembe. Ndarya. Ariko tujye tuvugisha ukuri. Ibintu uri bwazabimbwira. Ibikize. Oya ibiki? Aho uko byagenda kose rero tumaze imyaka ibiri tubana. Uko bimeze? Turabana nyine. Ndabizi nta mwana dufitanye. Ndabizi nanjye. Njya kugushaka yigeze nkubaza niba ufite umwana. Ntabyo wambajije. Ufite wabwiye ko ufite umwana iwanyu. Mwana? Ninde se wabikubwiye? Aho tujye tuvugisha ukuri. Ugafata umwana ukamusiga iwanyu, imyaka ibiri igashira yose, uzi uwo mwana ameze gute? Nigeze kuvuga ko njyewe nanga abana. Ubundi uko bihagaze uko byatetse dore icyo sesha urwo ruko ni Mbese nk'ubu mwana wanjye ni urw'iki? uramutukiye. Ha! Mwana wanjye n'abana. Ha! Mm, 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 mm. Ewe buri mwana ko mbona afite umuhembezo, mugiye gukingirira ibishyimbo, mugiye mubikiye. Dore sha anda bya bintu bya sebi ni ibiki? Ah. Yeah. Oh, none se nta biryo mbona watuje mbese. Nzagira ngo sare. Ah, njya kumpa ibiryo niri. Kandi ntume bya bijumba byawe uyu munsi ntawe njya ibijumba. Mbese uragira icyo utahashye? Ushake nk'akanyama Wakaguze se? Zana amafaranga cyo koza ndajya. cyangwa amajeri. Wakurogeye ku nzoga ni akarabye. Ariko nari nabonye umukiriya wo kugura kariya gahene nkajya kuyinyweramo inzoga, nawe nzakuguriramo igitenge humura. Ha, ndabizi. Uzabibona nyine igitenge. Nyine ni ukuri do. Nawe. Oh. Ariko wampaye ibiryo ubundi. Ese ugiye birira hano hanze? Ninde mumeze nk'abashaka amahane. Ubundi ni n'ibijumba. Ibijumba. Ujye kwiryamira nawe urakagira ibijumba. Ese bajyaga bateka icyo utahashye. Oh. Rumvise iri kuzenguruka. Baye uyu munsi utakivuga neza. Ako se negeze mvuga nabi koko. Niko. Imyaka yose igashira tuvana hano mu rugo ahangaha turana twirirwana kweri. Reka wihorere ibyo bintu sinzi aho wabikuye. Kandi mujye muyumvira kandi. Ibyo ntabwo mbitoragura. Ntabwo byanditse ku cyapa se? Sinzi rwose. Shayiri. Iriya sha. Aho kwamenya aho uko byenda kose. Ibi ntabwo nabyihangana. Ibiki? None se None se iki? wari uzi yuko mama yarwaye? Ah, nyoko yarwaye. Yararwaye. Nuko ushaka iki nyuma y'ibyo? Nyine nagiraga ngo umuhe amafaranga ngo agure imiti. Agura imiti. Nyoko niyitwa Keve se? Nyoko yitwa Keve. Mama ararwaye. Ubu ugiye gute? Nakwe ngo nyoko niwe witwa Keve. Katugende njye kukugaburira. Ayi we shanjyana. Ayi we. Ese aragomba no kugutwara. Sahubwo sha. Yambihire mperutse kubure hepfo iriya ku itongo ninde wayigurishije? Ubwo ni wayigurishije ujya kugura iyo nzoga. Kandi nakubwiye Margarita. Ako bari abahungu biriya bibantu bafite ko batabijyana aho babijyana. Barabikoze iki? Nta kintu wagiye. Kuwa kane ntaho naje aha ngaha nkasitara ku idomora. Ziradomora mwagiye murazivana mu nzira. Kure Imana. Umva aramubwira wa mugabo we. Ni ubura urwitwazo. Ariko imbihira yanjye yo murayizira. Murayizira. Mama wawe na Keve bahurira hehe mbega muri make? Ese uwo mukeve wahoze uvuga kuva kare uwo mukeve ni uwawe? Okay. Ngaho ngibyo amafaranga washaka byo kuyamariza byo kuyamariza. Ntabwo nyoko ararwaye. Ararwaye nyine. Nta n'itike ushaka se? Nashakaga kuyamwoherereza. Ahubwo se yamushyiriye. Nabyo byakunda. Umva nkwereke rero. Ngiye kuguha itike. Nakubwiye amafaranga yose wifuza. Ugende ntuzangarukire mu rugo. Turumvikana. Ugende ntuzangarukire mu rugo. Kandi mu gitondo akawe kose. Wari uzi ko ntazabimenya noneho rero. Menye ibiki ari. Nyine. Nyine twashakanye mfite umwana pe nubwo nabiguhishe. None bivuze. Wabimishe gase kuyo ngo bigende bite? Wamishaga umwana, wamishaga ko ufite umwana ngo bizagende bite? Amaherezo byumvaga mbega bizarangira gute? Nyine numvaga yuko iyo mbikubwiye wanyanga. Nakwanga. Ubu nibwo ngiye gukunda rero. Ubu nibwo urukundo rugiye kubaho, nibwo shezi zigiye kuzamuka zikaba nyinshi. Mbabwire. Jewe cyo kongeza n'amahirwe. Ntabwo ninzi ko buriya wenda ntabwo nzi ko ngiye utabyara ahubwo ndabimenya. Ariko ikintu nakubwira cyo. Mu gitondo ufate ibyawe byose biri aha ngaha ntugire ikintu kimwe uhibagirirwa. Oya, ntabwo byashoboka. Uze turarana muri iyi nzu. Ntabwo byashoboka rwose. Iriya mandazi. Cyangwa se igabonye ikintu.